hide away or put away your tear, cyangwa se hisha amarira yawe kure, hisha agahinda kawe kure. Ese niya utekereza ko ari nde witaye ku marira yawe? Ninde witaye ku gahinda kawe? Ninde witaye ko utishimye? No way, there is no one care for them. No, hano mubyitayeho. Rero bakubwira inshuti yanjye, menya neza ko nta witaye yuko waburaye, nta muntu n'umwe witaye yuko utishimye, nta muntu n'umwe uriho kuri isi witaye yuko ushobora kuba wabuze ibyo urya, cyangwa se ushobora kuba ufite ikintu ura mu buzima. Nta muntu n'umwe witaye ko uri imfubyi cyangwa se udafite ababyeyi bawe. No way, please hide away your tear. Amarira yawe kure, don't show them cause they not care for it. Shikure ko nta muntu n'umwe uyitayeho. Dia isi turimo cyangwa se iki kinyejana, hano hamwe ndabona cyangwa se nta n'ahantu hamwe habaho ushobora kuba wajyana amarira ku isoko kaba wavunjamo ibyo ukeneye. No way, ayo marira yawe cyangwa se ako gahinda kawe nawe kakwinjiriza. Nta muntu n'umwe ushobora kuba wakura inyungu n'imwe muri gahinda kawe. This world or this generation ni generation ikeneye yuko uzana imbaraga zawe ugakora. Ntago ari generation cyangwa se kinyejana gishaka yuko uza urimo uratera impuhwe cyangwa se uza urimo urabereka yuko ubabaye cyangwa se ukennye. Ntabwo ari generation isaba yuko uza urimo urayitera impuhwe, kuko ntago izo mpuhwe zawe cyangwa se ayo marira yawe gahinda kawe ntacyo kabinjiriza. They need your action, they need your thought. Bakeneye imbaraga zawe, bakeneye uko ugira icyo ukora cyabinjiriza, maze nabo bakagira icyo bagufasha. Rero dia ukura amaboko yawe mu mufuka, were kwitwaza ngo urababaye cyangwa se ufite agahinda gakabije. We kwitwaza yuko uri imfubyi cyangwa se were kwitwaza yuko nta bushobozi na bukeya ufite, yaba umuryango wawe cyangwa se yaba aho uturuka. No way, ukura amaboko mu mufuka, werekane icyo ushoboye, werekane ko ufite imbaraga cyangwa se werekane ko nawe hari icyo wabinjiriza. Kuko nta muntu n'umwe muri isi uzaguhereza ikintu cy'ubuntu, kuko nawe aba yagikore cyangwa se aba yagikobokeye. Rero ayo marira yawe, izo mpuhwe zawe, no way, were kuzishingiraho uvuga yuko uzagira icyo ubona utashoye imbaraga zawe cyangwa se utashoye amaboko yawe. Dia zamura volume gato nkwibutsa akantu. Dia ndagira ngo nkubwire ngo isi yarahindutse, isi ntabwo ikiri yayindi, isi yarahindutse 100%. Dia fa nkubwire, mazi ntabwo akiri yayandi. Abantu bararyana amanywa n'ijoro, abantu bararogana, barapfa iki? Barapfa amafaranga cyangwa se barapfa ubushobozi. Nta muntu n'umwe wumva ko hari umuntu wamurusha ubushobozi, nta muntu n'umwe wumva ko undi yajya kuri level ye. No way, nta n'umwe. Rero dia icyo wamenye nuko isi cyangwa se abantu, buri muntu wese yabaye mbyimenyere. Abantu babaye bambyimenyere, babaye menye ibyawe, cause cyangwa se kubera ko nta muntu n'umwe witayeho, nta muntu n'umwe witaye ku bintu byawe, nta muntu n'umwe witaye ku gahinda kawe, nta muntu n'umwe witaye ko ushonje, nta muntu n'umwe witaye ko ufite agahinda muri wowe. Nta muntu n'umwe uzicara ngo aze akumenyere yuko ufite ikintu ubura, cyangwa se ngo aze akubaze ngo ese nshuti yanjye, ese mugenzi wanjye, uri muri aburi iki ngo mbe nagufasha. No way, don't wait it, don't wait them to ask it, don't wait them to ask what you need in your daily life. Please wibategereza, kuko nta muntu n'umwe uzaza kubaza ngo ese ukeneye iki cyangwa se ese nagufashe iki. Rero nshuti yanjye, nimba hari icyo ushaka, gira icyo ushora, shora imbaraga zawe cyangwa se ushore mind yawe. If you not, nothing you will. Nutabikora cyangwa se nutagira icyo ushora, nothing you will gain. Nta na kimwe uzagiraho, nta na kimwe uzabona. Rero dia ndagira ngo nkwibutse ko nta kintu na kimwe uzageraho udashoboye. Gitambo, everything to require a sacrifice.
buri kintu cyose gisaba igitambo. No pain no gain. Nimba wumva ko utababara, nothing you gain. Nta na kimwe uzageraho, no success. Nta kintu na kimwe uzabona. Uko nukuri wambaye ubusa. Rero dia, kiganiro cyo usanzwe ukizi, kiganiro ni sitomo cyangwa se sidutuyemo. Babara cyangwa se gira icyo ushora, maze nawe ugire icyo ugeraho. Nge nitwa Mr. Ori. Ciao, nawe utaha. Ndabakunda cyane.